T'es mon copain. Uziko wibagiwe episode? Jesus, uri kuba muri 2022. Ntabwo twabivuze. Ih, turi muri 2023, ntabwo ukiri mon copain. Erega noheli ntabwo nayibonye igenda. Jesus, uziko nawe nzagugurira impeta? Wari wa Ah, none ko wibagirwa ko turi abafiancé? Nzakwambara ntuhagije. Niba usanzwe unyambara se, ukaba kugeza ubu ngubu ucikwa ukavuga ngo t'es mon copain, c'est un gros souci. Wamuhaye ibiryo nkirira wa mubyeyi we. Ariko uyu munsi rero, Mana uturebe tapa ntabwo uri kumva wowe. Sitini yatetse niyo natetse. Ntabwo.